Shakarandi vuba vuba saa kumi ni mu kanya utarayazana inzu yateza cyamunara. Umushinjacyaha ntaraza se? Nguri yaraje. Umushinjacyaha dukunda. Akunde nyakwa kubyara. Ubwo ukubise urushyi ubumoso, utege n'iburyo akubiteho. Ku rugero Petero atanze ni rwiza. Petero wamurobyi we. Yesu nagenda ndakwica. Byaba bimaze iki kubaho urakaye? Niko, iyi myambaro nyendaga susa no gusenga ubutekereza. Cyangwa ikanze hano ari akabyino. Zamurya izamurase cyangwa umuntu agusore mu nzu ya data yanaguwo. Uko munemerewe kuzana gusenga. Usenga iki? Aka ni akabari waje. Cyo kimwe kimanzi. Zamura neza. Zamura ufunge. Ariko si umuhungu w'inyakuso uri mu biki koko? Mu buzima bwanjye bwose nzambaza Imana. Umva sasore n'urwenya ziriya zari brague. Sawa Shariro we, perezida w'urukiko, njye n'umukiriya wanjye cya turacyemera. Avoka tubabarire ni ukuri. Mugize Imana nuko nabyutse neza. Umusa. Bite kado? Ibyiza nyakuba. Mwese wadufashe ku kigo cy'uwitwa Princess. Ushinjwa gusambanya umwana muto? Yego. Ubufasha bwanjye ngo umugure porte manje muzamumugemurira. Ushinjwa cyangwa kikibwa gusa. Musore wayo agiye iwawe. Oya bana, umva se. Brigade ntaribe. None kwizera kwanyu kwaba kuri he mu gihe mu mitima yanyu harimo intonganya? Nta zirimo mwigisha. Zirimo! Harimo n'umutima mubi n'amahane. Satani buriya mu bigishwa. Petero, Satani ari he? Have Yuda. Ngiye nakuvuna nk'agahindukizo kajya kwigisha kwa Yakobo. Yuda have. Sikari kunungi na kimwe cy'umuhungu. Kari gukora. Ye, uzuko akize. Karakize. Zana nguhindukize umutwe nawe Yesu arawugarura. Yuda, ntukagerageze umwana w'Imana. Shaka mbona ufite igihumbi. Akuzi ibintu imbesire hano kuri telefone iri kumbwira. Iyo imbesire se? Ni imbesire twigaye primaire shaka. Eri kumbwira ngo yabaye muke. Wese uretse ubu bwo ubona utaba we. Umva se we shaka ukuntu buri kudinga. Ariko sha, muri muzihe game? Nazo. Wagira ngo muri minja. Uruhinja rufite ibyanwa bingana gutya warubonye he? Rwazakura rukavamo hitirire. Cyangwa se ni nyoko wabimaye? Hano ntabwo dukunda umuntu utukana cyangwa ngo avuge nabi. Urumva wambesire we? Yego wambesire we. Ariko homi, uri muzima? Ese wese ubivuze nyetse ko atari igitutsi nyine. Rami boy. Karame boss. Mumwihorere. Kuko boss mufite impano ya telefone nshya. Iri he? Ni kabisa. Sawa, banza uyiforomate. Nta kibazo, reka mbanze nkuremo simukadi. Hari harimo na simukadi? Yimpe hano iyo simukadi. None se? Zana hano! Ahubwo uri mu bantu baryoshye muri ino minsi wa mugabo we. Yoho nyakuryoho, yewe nta kuryoha mbonye. Cyore byagenze gute se? Nyine suzi ka kazi nakubwiraga nabonye kimwe gishize baranyiruka. Eh kana mbwa y'umuhondo ibaho, nibaza gukuntu wabonye akazi ko mu biro bikancanga bikananzenze. Nari bisekera ufite ayisekesha. Ok sorry, ariko nta kuntu umuntu kuzi yakwibaza ukuntu wakora wicaye mu biro. Ahubwo se pwisa, waretse nka gusabaga serivisi n'umusamariya mugenzi wanjye. Akahe ga serivisi ubwo ra?
wancumbikira ijoro rimwe. Hari irimise? Ejo nzabyuka ngenda. Hano mfite icyumba kirimo ubusa wakiraramo ejo ukazabyuka ujya gushaka ahandi. Santi kabisa. Ibyo bintu mubibangukane, mubibangukane. Ni muri iki cyumba. Ndarara muri iki cyumba. Mubangukane. Fresh kabisa. Fresh. Muri icyo cyumba. Umva se? Yego. Ko ntigeze mbona uburoso na korogate, mwabishyize. Menya twabuteye muri iyo nzu wabagamo. Mwabusize ari? Mbese murabona nzabahana ubwo? Uba? Nako murabona ko banyemereye ijoro rimwe, ubu ndarara ntiboroshe. Ako ntari ubwo nzabahana ndagura ubundi. Kanze mbarebe ibice. Bro, ko mbona bidasa nkaho ujya kurara hano ijoro rimwe. Oya, n'ubu si ibyo wanyemereye? Ndarara hano ijoro ryo n'ijoro nzabyuka mitagenda. Oya, ntari. Uri umuvandimwe. Yego mwari. Ese wanze ni ka kaboro k'inkweto kanjye ko nsigaye nturi Nyamirambo? Ye! Nako bireke, nako bireke. Gusa njye rero turi kumwe. Eh, uragiye se? Ntari bigenda aho ujya ugaruka unsure, ntari hano ni mu rugo. Sawa, ngiye kuryama. Uryama? Hehe. Mu cyumba cyanjye. Mu cyumba cyawe? Nyakso, uzanga wambwiye ngo iki? Ngo ncumbikire. Ncumbikire ijoro rimwe. Nese ubu waje gutura? Si ugutura muvandi. None se reba ubugiye nabyuki. Nabyutse saa kumi n'igice. Hafi saa kumi n'imwe. Kwitunganya, gutunganya imyenda yanjye, kwimura ibintu byanjye no kugera mu nzu byafata hafi ma saa tatu. Ubwo se muvandi, nakimuka muri iryo joro koko? Muri icyo gicuku? Njye numvaga rero ntazagenda ejo mu gitondo cya kare nzindutse. Eee! Si byo se muvandi, ni serivisi nagusabaga nyine tu. Naribi. Niba bitakubangamiye. Bitambangamiye se. Saba ubwo nta mu gitondo. Hari rimwe kisura uragenda saa ngahe? Ma saa sita za manywa. Saa kumi n'imwe za mu gitondo. Ndaba nkubyukije. Hari. Waramutse muvandi. Suri kumbona se saa kumi n'imwe zageze. Yego ariko urabona ko hakiri nijoro se. Ninjoro iki? Mva kuba inzira iri buce muri buze kubibona. Basi muvandi, reka hake sibyo. Ok, saa kumi n'imwe na cumi n'itanu ube wagiye. Ubwo se mugiye. Ok, saa yine mbyuke nsanga wagiye. Nari bo Musamariya. Ariko nizere ko bitakubangamiye. Kabangamirwa n'imirimo n'imbaraga si icyarimwe. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum wa barakatuh. Haji. Bileje. Vipi wa? Ewa. Eh, siku niga. Tukutunakosana wallahi. Eh, shikamu babu. Atafaka haluka. Wa haluka. Haya, mimeze vite. Ewa na mnisi tukwala burani. Eh, wallahi chakori. Assalamu alaikum hacha. Wa alaikum salam. Kia assalamu alaikum. Salam. Asubuwa na atahala. Idi mbalaka. Ina ifadhim. Alhamdulillah, inshallah. Assalamu alaikum hacha. Allah akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inshallah. La ilaha illa Allah. Subhana wa ta'ala. Njoo na ulitoa zana siku. Eh, mbie. Wallahi siku mingi wallahi. Hapana. Mbie. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Niwe mrimi. Allah akbar. Subhana wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi. Alhamdulillah. Inshallah. Al-Hashim aidu mubalak. What? Ujiye se ujiye. Alhamdulillah. Edi Mubarak ajeuri. Nabillahi. Ule msanii wa Tanzania unamjua Diamond? Wallahi niko namjua kwa sasa. Alipika ngoma pale na wale waimbi ni sauti ya nani? Ukamwereza kumwe. Bisi nyuma mitanya. Akumani, sina kubujije kuko. Nago nakubujije. Erega kibazo no kubonwa, no gufatwa. Gufatwa. Sawa nyine. It was at this moment he knew. He fucked up. Wimubesha Yuda ndakuzi. Ntabwo ari umwigisha bavuze. Ibintu tangiye ni ibiki? Nese burankura mugiye ngo hari n'agasikari nge wungirije mwigisha? None ibintu byipfunze byari bikenewe. Nese kagiye kumvuga mu mazina yo kavuga ko ndi kubeshya gusa nikaje kumvuga mu mazina. Uturatekereza uratekereza. Nk'umu mwigisha bimenye ni yarakara. Ni yarakara. Azarakara igihe kingana iki simise ni giye kurangira. Iki? Hey. Kunwara uri ijyanye herera. Ijyana yese. Sari mifuka ya ngusaka shandere niyo nakonwa rutwayemo. Kunwa yose bitwere mu mifuka y'ipana. Uteka mitwe mu mifuka mu bigenzi kajya mu dagaya wese.
akoze kuramo shandi kura nawe amujuraho nge nawe ndumuje ko ndumukire umukire ageze mu cyokezo ashaka iki ubusane mu cyokezo yo ageze kuri kono ari saba buri kimugira mu cyokezo nge ariko nuko nanje kureba nkunyakira wose wisabira ikaze yo waje atwa tukubona turaze tukakwakira ese ko nabonye mwe mwatinze ngiko niki ari gutinda se wenda niki gerageza imana yashaka kunyuzamo Sinyano ireka ningwa tutanze kuru tudufranga mutuvuta tuzane narive Ireka ningwa turatanga mugubu yapfuye neza neza ararangiye ngiye byose byahangaze mbyumva ubu uyu ni umurambo kabisa uyu ni umurambo muga banzu ngatirize ino It was at this moment he knew ipapuro birara munsi y'igikapu so reka twumve urwanda rwunganira prince mu mategeko murakoze president w'urukiko ibyaha umukira wanje ashinjwa sibyo cyane ko umukobwa ari rwo rwa mbere bari bahuye ufasha ubusimbwa kiva mu gesere kaza kurongera ikigali zawe zisaga zizirayo yego ariko izo nimbwa uyu ni umuntu uyu muntu susambanye umwana wataniye nimbwa nga ninyo kadi wowe kadi yezo umushinjacyaha witonde wakomeza nakomezaga mvuga ko nta kintu na kimwe twashingiraho dushinja ko prince yasambanyije uwo mukobwa nubwo baranye mu cyumba kimwe murakoze umushinjacyaha wakomezwa avuga ingingo yawe uvuze ko nta kintu kimwe twashingiraho tuvuga ko prince yasambanyije uwo mukobwa reka ubwo tuvuge ko agakinyizo twasanze munsi y'idirishya ry'icyumba barayemo kari kakoreshejwe n'inyoni ibyo nabyo navuze oya ubwo inyoni zigiraga mu giti karanuka kagwa bwana president uyu muntu ni umushinjacyaha cyangwa ni umuhanuzi kanuke mu ruzi umushinjacyaha wakomeza ingingo yawe ingingo yanjye ni uko nubwenda kabakama ariko uyu prince yarakariye murakoze wunganira prince hari icyo warenzaho nacyo umushinjacyaha hari icyo urenzaho Narenza iki nyuma yo kubona umuntu yica umugore wa president w'igihugu hazaza? Warafata député hazaza utarara kura koko karara muhaga? Oya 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 rwose ababyeyi mura nanu mubitekerezeho. Iyi nyamaswa igeze kubana bana. Yabaga nta kinya. Bwana president nakomeza kunukira umukira ngiye nize taekwondo. Nje nahaga biryani si sare ya karate. Ushinjwa niyengera imbere yisobanure. Murakoze bwana president. Nje nshinjwa byose simbyemera. Urabuzwa niki? Ngo nago? Nyakso. Ushinjwa nakomeze. Cyane ko nkuko umukobwa yabivuze muri iryo joro twararyamye gusa nta kindi cyabaye. Ako sha, warana n'umukobwa ijoro ryose n'irari nkubona mu maso ntiyagira ikibo. Nta cyabaye nyine. Okay, Prince nibyo? Nibyo bwana President. Abansaba ko rero mwandekura. Bakurekura nyuma yo kwangiza umwana bakurekura wangize n'undi rero. Yakso, indi jambo rimwe data musohora. Nese wa mukarita asohora kandi cyo nagumana ko umuntu akeneye kwitaye. Ah, ntabwo nemera icyaha. Nakwemera icyaho Nyakso ushinjwa kubeshya witwa Prince icyaho uracyemera ntacyo nemera